reka tubashimiye cyane kuba mwahisemwo kandi gukurikirana ibiganiro iyi Prosper Nkomezi ni Christophe ndayishimiye voilà niwe tugiriye amahirwe yo kwakira kuno munsi muri kino kiganiro kidasanzwe reka ndaho ikaze baturamutse bitari bike mugumane natwe turaza kubimenya mu kanya muraho neza tukabasuzanya mu kirundi ubwibwa bavuga ngo ni amahoro amahoro ari bakoresha cyane turabasuje mu izina rya Yesu Kristo turashimana ko turi hano amen Imana ishimwe cyane kuba yaraduhaye uburyo na opportunity yo kubana n'abarundikazi tubishima Imana cyane no kuba muri studio za Heritage TV. Yes. Umukeke wa Tanganyika wa uronse twatangiye kumva impumuro yawo. Okay. Voilà. Christophe? Nanjye ndabaramukije cyane baryohewe kuba ndi hano mu gihugu canje c'amavukiro kandi ino televiziyo narabifuje ko ninaza mu Burundi nzoza kubaramutsa. Amen. Rero inzozi zibaye impamo. Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Wow. Natwe tugize amahirwe adasanzwe guca tubakira no mu kiganiro kimwe. Entre-temps muri Bujumbura mwaje mu buki. Okay. Christophe arivugira nawe yaje mu bukwe no gusura nawe gatoya nibyo byatuzanye na mukuru ariko twagiye dusura n'amatorero amwe namwe nivyo abantu barabonye muri live center muri Hoshe muri Shemeza wow yego kandi ibihe byiza cyane rwose twarishimye twagize umunezero udasanzwe abantu baranezerewe twari turi kumwe n'Imana. Iyo Kigali abarundi biyumvira kwiki sanzwe mbakunda Christophe njya mbimubwira ko nkunda abarundi cyane so narishimye no kubabona live dufatanya mu mwanya wo kuramya no guhimbaza bavuga ngo gutazira no guhimbaza Imana byaranshimishije cyane byankoze ku mutima. Christophe muri mubiki okay jewe nje muri mariage ya Christian IRIMBERE umuvandimwe wawe muri inshuti cyane more than friends rero nibyo byari byanzanye ariko kubera ko dufite n'umurimo w'Imana dukora ntibyabuje ko dukora n'umurimo w'Imana aho badutumye mu church yego niyo muri studio hano yego ariko ni byari twaje muri mariage yego ni Christian IRIMBERE agize ubukwe inyuma yuko nawe yego haciye iminsi mike yuko iminsi mike nayo ngana nje Bujumbura gukora mariage cyangwa nawe kumuherekeza yamperekeje n'agaso en fait nubwo muba i Kigali muvuga muti reka mariage tuzikorere muhira twari avuga ngo nyumbani ni nyumbani kabisa hanyuma madame Mrs Kigali ari dupoga hasigaye akora byakunze ko twari kuzana na ariko ntabari bikunze tukoga yasigaye atunganya muhira ariko ubutanze umuzana n'abarundi bagushingiye cyangwa n'abanyarwanda bagushingiye n'abanyarwanda bana bibirira banga aho tuzohonyeza ibirenge n'izo bihaduha barashitse twizere ko Prosper ibyo byabonye ngaho yes oui okay so hanyuma Prosper bon twaravuganye kuri WhatsApp hanyuma ndabona PNF bisiguye iki PNF bisobanura Prosper Nkomezi Foundation ni n'umuryango w'abantu timu y'abantu dukorana umurimo w'Imana bafasha kugira ngo twagure ministry dukora ibikorwa bitandukanye nico bisobanura ndazi ko abantu bari kwaradukurikirana bafise inyota yo kumva turiko turaririmba za ndirimbo bakunda ariko imbere ko tuziririmba ubanze tubwire Prosper Nkomezi abantu bakubona afite abakuzi nawe uri umuramyi ariko ifo ko tumenya parcours ya Prosper wavukiye he mu Rwanda uri mu muryango w'abana bangana gute amazina ni Prosper Nkomezi cyangwa Prosper Nkomezi mvuka mu muryango w'abana 9 navukiye muri Kongo ndumu abahungu ni 6
kombi bagiwe aho ngo turi barindwi n'abakobwa babiri ndacafite ababyeyi bose yego amen ndi muramyi nsengera mu itorero rya Zion Temple i Kigali yes hanyuma uri umwana agira kangahe mu muryango wa gatandatu okay watswe kuba muherereza ndi uwo hagati wo hejuru rakubitaho umusore akubita uri umusore kandi yego cyane umusore ndacyari ingaragu niko bavuga okay hanyuma tumenye kuri Christophe nawe uvuka mu bana bangahe more about you tuvuga turi abantu batanu nk'abandi wa gatanu ni jewe numva nafunze umuryango okay numuherereza abaherereza barateta cyane barafina okay Christophe wavukiye he hanyuma ibujumbura igikorwa c'Imana wagitanguriye he imbere kuja mu Rwanda Ego navukiye mu ntara y'Ibitoke cyo Rugombo ahantu bitwa mu Gasenyi i Buganda ndi umwana waho hafi ya Kongo hamwe hafi ya Kongo ku Rusizi tenda zikoga Rusizi najya kujya ubugarimo dogo rero naho nakuriye navukiye ama nkurira ku Mutakura hano Bujumbura nkiri umwana muto natanga ibikorwa by'Imana muri Eglise Vivante muri Eglise Vivante ku Mutakura naho natanguye ku murimo w'Imana nyuma turi kumwe na Apollinaire muri Rohero Eglise Vivante still nakuriye ku birenge bya Apollinaire Imana ubona mfise ndabimukesha papa Imana mumugisha naho amen hanyuma Prosper nawe yigiye kuri inde ni benshi kwa njye natangiye ndi mukuru mfite imyaka 18 umuntu abamaze kuba mukuru nibwo watanguye ya 18 ans nibwo natangiye kuririmba hanyuma ukaba 2014 nibwo nabitangiye ko indirimbo yanjye ya mbere nayishize hanze 2017 vuba nibwo nakoze album indirimbo yanjye ya mbere 2017 yes imyaka ine yes abantu baza bamaze kwakira Prosper NKOMEZI mu Burundi mu Rwanda everywhere n'Imana yabikoze kandi ndabishimira Imana kugeza ubu ngo mfite album ebyiri album ya mbere nakoze nayimuritse 2019 ari mu kwa karindwi ya kabiri nashize hanze muri December indirimbo 10 nibimara gufunguka ibintu bimaze gukinguka tuzabikorera igitaramo album iri hanze ku buryo umuntu wese ashobora kuyenjoyinga ashobora kwibona hanyuma tuzabona gukora igitaramo nyuma uvuze igitaramo nibaza ko quand abakurikirana televiziyo na kino kiganiro turareklama igitaramo cyawe hano i Bujumbura nzagikora vuba cyane itariki hanyuma watubwira nk'abantu wigiye ko abantu bakwinspira nakundaga kumva indirimbo nyinshi z'abaririmbyi batandukanye hari umugabo wo muri South Africa witwa Benjamin Dube nakundaga gufata umwanya numva indirimbo ari tsinda ayoboye yitwa Spirit of Praise abenshi barimbonye yavuze ko nawe ni baramuzi nakundaga nafataga nk'ijoro ryose ndi kumva indirimbo zabo ntaratangira mba interesse cyane no kugenda numva nkareba uko babikora nkabona nyine barabikorana umutima wose hari n'abaririmbyi b'abanyarwanda barimba ico gihe baratangiye bamwe ba Israel n'ubundi ba Apollinaire bo twari tubazi kuva kera so ba Dudu n'ukuri nakundaga umutima bakorana kuramya witwa Gentil Misigaro n'abantu nakundaga gufata umwanya numva ntaratangira gukora career solo yes wow hanyuma Christophe mu Rwanda washikiye mu ishengero mu itorero aho ukora ibikorwa by'Imana ni he ni Eglise twa God is able ni nagize amahirwe ntangurana naryo guhera ku ntango uri mu batama bishengero mu batama basaza b'isengero b'urushengero urumva kugeza aho tugeze Prosper araturamutse arabizi ko yakoze cyane Imana yaradukujije niyo Eglise ndimo wow reka tureke kunyoteza abantu turimbe wanyoteza yes
wanyujuje indirimbo mu mutima z'amashimwe sizigera nibagirwa ya mirimo wankoreye sizigera nibagirwa ya mirimo wankoreye wanyujuje indirimbo mu mutima z'amashimwe sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye. Amen. hari indirimbo mwakoranye na Christophe yitwa Mariage. Reka tuyikurikire nayo. Ni indirimbo dukunda cyane hano. Yeah. Yeah. Mwami ndaje imbere yawe nzanye umutima ugushima Mwami ndaje imbere yawe nzanye umutima ugushima sinzanywe no gusaba icyo ari cyo cyose nje kuvuga urukundo wankunze kuva kera sinzanywe no gusaba icyo ari cyo cyose nje kuvuga urukundo wankunze kuva kera wera wera mwami mana urakwiriye gushimwa nzaririmba rwa rukundo n'imbabazi zawe ibihe byose iyo nibutse imiruho yose wagize bintera kuririmba ibihe byose nzahora ndirimba rwa rukundo wankunze rutarondoreka nzakwamamaza mw'isi yose amenye ko watsinze nzakwamamaza mw'isi yose bamenye kugira neza nzakwamamaza mw'isi yose bamenye ko wanesheje nzakwamamaza mw'isi yose bamenye kugira neza zavuga iyo neza iriho zavuga iyo neza
zavuga iyo neza zavuga iyo neza iriho zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza iriho. Yes. Hallelujah. Niza cyane ko muri ko mura ibihe byiza na kino kiganiro ni Prosper Nkomezi ni Christophe ndayishimiye bose abari dukunda cyane bari mu gihugu cy'u Rwanda. Reka ngaruke kwa Christophe wewe watanguriye carrière nayitanguriye ngaha i Bujumbura ndayitangura ndi muri Église Vivante nyene still twari twasubiye kuba ruguru nyuma turagaruka ngaha nayitanguye gato ndi ruguru aho narimba nyuma tuje ngaha sasa muri Rohero nisanga ndi worship leader waho hantu muri Église Vivante nangira kumva umuhamagaro w'Imana 2014 ndimo niho natanguye kumva ko nshobora kujya muri studio indirimbo ya mbere nayikoze 2015 bigenda bizuko ariko yatanguye ngaha muri Église Vivante. Amen. Hanyuma imaze gusohora indirimbo zingana gute? Maze gusohora indirimbo 4. We can count them. Okay. Ni uruwera na urinzira na we celebrate yindi ndayibagiye 2015 ni kera ivuga warahabaye. Okay, hari indirimbo mwakoranye na Christian Bega Yesu yego nakubwiye uturi back indirimbo nziza cyane. Mbega Yesu nakugereranya nande Mbega Yesu nakugereranya nande uri byose muri byose aho ugeze birahinduka Mbega Yesu nakugereranya nande Mbega Yesu nakugereranya nande uri byose muri byose aho ugeze birahinduka. Amen. Yes. Reka twizire muri 2022 hari ibikorwa bitari bike vraiment muri kumurakora harimo na bishasha indirimbo nshasha itwa abakoze yego nawe ukagira indirimbo nshasha mwakoranye na Gabi Kamanzi itwa Isi nawe sana ya muri isi nawe sana utubwire ku ndirimbo yawe nshasha. Jewe indirimbo yitwa warakoze niyo mashimwe nabwiye Imana ngo warakoze Imana warakoze kundinda byinshi bibi warakoze kunyambutsa ibibaya byinshi nayikoze nyuma ya accident nakoze i Kigali yari accident mbi cyane y'imodokari ariko Imana irandinda yabaye muri October nongeruka neza koza accident y'imodokari mpamwe ndi muzima yari mbi cyane so numva naha Imana amashimwe naranditseho mbere ho gatoya agace gato hanyuma nza kuyirangiza neza avuga ngo nta n'indirimbo numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu warakoze umuntu wese ufite ibyo yibuka Imana amukoreye yashobora kuba ishimwe rye muri sezerano n'Imana mbwira Imana ngo nta bihe njyewe nzanyuramo cyangwa urupfu bizatuma nkuvaho cyangwa nkakureka nkajya gukorera undi muntu nkakorera nkajya mu bindi bitari bya Kristo.
yes nibwo busobanuro bw'indirimbo niho igitekerezo cyabo cyo kwikora batarayumva bajya kuri YouTube bakayumva ni Christophe NKOMEZI no ku ma platform yanjye ndabizi bazaryoherwa cyane ariko tubwira akantu gatonya kuri okay so yes nta yindi ndirimbo numva mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze nta yindi ndirimbo numva mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze nta bihe cyangwa urupfu bizatuma njye nkuvaho nta bihe cyangwa urupfu bizatuma njye nkureka indirimbo zawe ukuntu wandika numva n'indirimbo ziri mu majambo ari deep ibanga ukoresha mu kugira ngo ushobore kwandika gutyo ni Kristo sijya wandika ikaramu ni ya Yesu inspiration nyikuraga Imana niyo nemera ko abaramyi twese turi ibikoresho by'Imana Imana inyuzamo ubutumwa ishaka ko hari abo bugenda gufasha ushaka ko hari ibikomere by'imitima y'abantu benshi byomoka kuko ko nima ndimo kuririmba ngo ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ni ubutumwa bw'ihumure ariko hari abantu benshi bari muri bya bihe bikomeye umuntu ubumva rero buramukomeza bumuha imbaraga navuga ko bituruka ku Mana iyo wegereye Imana ugasenga ugasoma ijambo ry'Imana uri umuramyi mwiza uri artiste Imana yaguhaye iyo mpano Imana iguha ya majambo ari bufashe imitima y'abantu benshi navuga ko singewe nta rindi banga mfite gihariye nta na rimwe n'Imana ibimpa nanjye nkabiha abantu ko Imana yabimpaye yes amen gusenga gusoma ijambo ry'Imana guca bugufi yes nibyo nico kimwe na Christophe nawe bon ukurikiranye indirimbo zanyu urumva uburemerezi bw'amajambo burimo ubwira abandi ba worship leaders okay ibanga ni rimwe nuko igihe cyose wemera ukabikoresha c'Imana asaba Imana ko iribona ko bikwiriye ko abantu bayo baronka ari gigucishamo igihe cyose usenga Imana iguha amajambo igihe cyose ufite piano cyangwa gitari wemera Imana kuyikoresha igihe cyose Imana igusukaho amajambo ikakora inspiration kubera ko ubushake bwayo bivaye n'icyo abantu bashaka ko Imana bashaka nibyo banga tugenderaho amen so mu buzima busanzwe ngarutseyo Prosper NKOMEZI yarahira ishuri canke ntabwo ndariheza ndacara umunyeshuri yigahe niga mu Mount Kenya Mount Kenya i Kigali yego Christophe jewe narahirije yasanzwe undi ndakora business ukora business ya gute kugira tukamera tuzoje kugushorera okay nkora ibintu bitandukanye abantu benshi bazi ko mfite salo Kigali nivyo ku bantu bahora bakurikirana amastati benshi bazi ko mfite salo n'utundi tuntu nyene tundi abashitsi bose bazazi Kigali bazaje kwiyogoshera yitwa gutya kwa irakesha abantu benshi barayimaze kwimenya ko ndayipostinga cyane gukesha bizigura kesha buca ituma umuntu aca asaneza ubona abagabo basa neza ku ndirimbo zabo baba baciye hamwe n'abakoreko okay so reka ikiganiro cyacu n'ukuri cyari kiryoshe unemere kubagumana umwanya munini ariko turazi ko mufise ibindi bishanje gukora tubabwiye ko twari twishimiye kumarana umwanya namwe hano mwakoze cyane
Imana ibamugisha turishimye tujya tubibona tujya tubona ama video indirimbo zacu muzikoresha hano Imana ibamugisha mwinshi kandi reka tubonere gusezera abarundi bose bye bye Kigali tuzagaruka gukora igitaramo Imana ibamugisha mwinshi amen ya Christophe ya natwe turabashimiye cyane mwarakoze kutwakira muhiri wacu twasanze kandi wa mutima urukundo uracari mu Burundi mwarakoze kuduha umukeke vuba cyane tuzogaruka tugiye gusubira inyuma ko tuzogaruka cyane sasa gukora igitaramo gikomeye byasabye imyaka 4 kuri Prosper kongera kugaruka i Bujumbura twizere yuko ntabwo ngitinze n'umwaka ntabwo uzashira none ni mumva n'umugore nzayikora il faut que tumukorondere okay so murakoze cyane tubashimire cyane kuba mwakurikiranye kino kiganiro ariko baradukwiye ku ma réseaux sociaux Facebook YouTube aho muri hose turabashimiye cyane mushishikare ku like gukomenta no gupartager hanyuma reka Himbaza no munsi twirangirize ngaho duhanisanga muri Himbaza butaha bye bye